isi yaramemukiye ariko nayigeze mu marembera gusa nyine bari barangoye ariko sibo bonyine isi iratugora abantu muri rusange hari n'ibindi tuba tutaramenye abantu bagenda bananiranwa n'abandi mbangira ngo abantu bisubireho. Mbaye ikaze inshuti bakunzi bacu kandi inongeye kwishimira uburyo mukomeje kubana natwe mu bihe bitandukanye Ekwibendera TV. Nitwa na Cretin Ntirushwa, nongeye kunyurwa no kubana namwe. Uyu munsi rero tugiye kubagezaho inkuru irebana n'umuhanzi Theo Bosebabireba wamaze gusohora indirimbo nshya yise Uri Igisambo, aho abantu bamwe na bamwe bavuga ko ashobora kuba ari gucinya inkoro kubahoze ari abayobozi ba ADPR aho bamuhagaritse mu itorero, none nabo bakaba baramaze kwirukanwa ku buyobozi bw'iri torero. Ni mu kanya gato cyane nkaza atubirambura. Ikaze kuri mwese. ariko nabo bari mu mazabira. Umuhanzi Uwiringiyimana Theogene wamenyekanye ku izina y'ubuhanzi nka Theo Bosebabireba, uyu akaba yaramenyekanye mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Ubu rero yamaze gusohora indirimbo nshyashya yise Uri Igisambo, aho abantu bakomeje kwibaza ko ashobora gusa naho acinya inkoro ku bahoze ari abayobozi ba ADPR bigeze kumuca mu itorero rya ADPR, ndetse akaza gusaba n'imbabazi ariko ubuyobozi bukazimwima. Bamwe baramemukiye ariko nabo bari mu mazabira. Nyuma ubwo ubuyobozi bwari bukuriwe na Revera Karuranga bukaba bwarakuweho, aha bikaba abyara asakuje, aho uwa ari umuvugizi wungirije wa ADPR ushinzwe ubuzima bw'itorero Revera Karangwa John yanze kumuha imbabazi, nabo gusa ubu bakaba abatakiyobora iri torero. Mu kiganiro n'uyu muhanzi Uwiringiyimana Theogene Bosebabireba akaba yagize icyo atangaza kuri ibi bisa n'inzika cyangwa se gucinya inkoro, aho yavuze ko bari baranamugoye nubwo kuba baravuyeho ngo bitamushimishije. Akaba ari ibintu yavuze muri aya magambo: njya gukora iyi ndirimbo nagendeye ku bintu mbona mu isi, ibyo numva, ibivugwa, hanyuma numva akangurira abantu. Uraza kumvamo amagambo avuga ngo nimwige gukora neza, gukora nabi mubireke, nimwige kuvuga neza, kuvuga nabi mubireke, kuko nta banga rikiri mu isi. Harimo n'ijambo rivuga ngo byose ku karubanda. Iyo urebye ukuntu isi igenda itera imbere, ugenda unahavumbuka ibintu bigenda bimenyekana bitari bizwi, hakagenda havumbuka ikoranabuhanga, ukabona ko mu minsi iri imbere kugira icyo wakora ukagisha bizaba bidakunda, mbese ibanga riragenda rigabanyuka kuba ibanga. Hanyuma hakabamo ubutumwa nageneye abantu bahemukira abandi, kumwe abantu bahuguzanya, ukaba wakorana n'umuntu mugafatanya nk'ikintu, uvuga nk'iduka, ukavuga ati twizerane ducuruze, n'ibindi bikorwa abantu bafatanya, ariko umwe akazakora uko ashoboye agahombya undi ku buryo amuhuguza akabyegukana. Niho harimo ririya jambo rivuga ngo naravumbuye urarasa ntitwagabanye. Kuba umuntu wamukorera akakukwambura akajya mu munezero wa murohe wowe ugasigara urira. Hari ibintu byinshi mba nabivuze mu buryo bwo kuzimiza, kuko nibwo buryo bwo mpimbamo indirimbo cyangwa bwo guhanga bwanjye. Ntabwo mba nshaka kuvuga ngo Theo ngo na Habimana ngo byagenze gutya, ahubwo nkagenera muri rusange abantu bose, mbese naho naganisha. Noneho kubyiganishaho ni ukugira ngo bibe ibyanjye, hanyuma umuntu uzumva bimureba nawe azajya abigira ibye. Ni nk'ubwo buryo mba nashatse kubikoramo, kandi nkavuga ni Yesu ni we ncururiraho umutima nyuma y'ibyo byose biramutse bibaye. Nabivugaho ntabwo nafata umwanya ngiye ngo mpimbe indirimbo nyihimbiye abantu runaka ngo nabatoranije, ahubwo ushobora kubihuza nkawe ubizi ukumva byahura aho ngaho. Nanjye ubwanjye nyumva naravuze hari n'abazajya
wagira ngo ni gutya, undi nawe ashobora kubihuza n'ibindi azi, hanyuma utabizi nawe yabihuza n'ibindi yabonye. Njye mba nshaka kubwira muri rusange muri sosiyete, guhemuka n'ubundi si byiza, gukora nabi, kudahuza n'abantu. Hari ukuntu ubona abantu dukwiye kubaho wenda tworoherana twumvikana, icyo nacyo uracyimbarije numva ndakibutse nibyo, ariko kugeza ubu kuko njyewe byarangiye nagarutse mu itorero, ntabwo naba ngifite ibyo nakita nk'izo nzika, ntabwo numva ko ijambo ry'Imana ribyemera, ahubwo no kuba baragize ibibazo njye ku bwanjye byarambabaje, kuko sicyo nabifurizaga, kuko n'ubundi umwanya barimo ntabwo nawiyamamarizaga ngo nawujyamo, gusa nyine bari barangoye. Ariko si bo bonyine, isi iratugora abantu muri rusange, hari n'ibindi tuba tutaramenye, abantu bagenda bananiranwa n'abandi, mba ngira ngo abantu bisubireho. Yewe nari narasabye imbabazi mu itorero ku mudugudu nabarizwagaho muri paruwasi ya Kicukiro, barazimpa muri Nyobozi, barambabarira bantegeka ibyo nagombaga kubahiriza ndabyubahiriza. Hanyuma nyine bigeze igihe cyo kunyakira, hazamo izo mpamvu zo kuvuga ngo hari abantu bo hejuru batabyemeraga. Imbabazi nasabaga zari iz'amafuti bandegaga, kandi kugeza ubu ndumva atari ngombwa kuyasubiramo kuko abantu barayazi, nta nubwo nyahakana kuko nari nayakoze. Ahubwo icyo nenda kukubwira, abari banyimye imbabazi ntabwo bari bazinyimye babyeruye, bo baravugaga ngo ni mube mumwihoreye kumwakira. Nyuma y'uko bavuze ngo babe bandetse, narategereje hashira umwaka nanone, noneho ntahagaritse narababariwe nk'igipande, ariko hari inzego zivuga ziti nimumwakira ntabwo twumva tubishaka, izo mbabazi mube muzetse. Hanyuma rero nakubwiye ngo ubuzima, kuko nari umuntu utunzwe no gukorera Imana bikanantunga n'umuryango, nabonye ko umuryango ugiye kugira ibibazo njye Bugande. Hanyuma ngeze i Bugande naho hariyo ururembo rwa ADEPR rwa 6 rwa ADEPR Uganda rwakoreraga icyo gihe n'ubururare, abayobozi bariyo bakorerayo. Rero mpageze nk'umukristo ndakomeza njya gusenga, nera imbuto nk'uko bisanzwe. Hanyuma nabo bantegeka ko ndamutse nongeye ngasubiramo nkihana, cyangwa se nyine bakabona ko nera imbuto za gikristo bashobora kunyakira, ndabikora. Hanyuma ndakirwa, mpabwa rekomandasiyo, ntangira gukorera Imana hano. Iyo korona ndi kuvuga yateye, yaje maze kuza mu Rwanda inshuro imwe, mfite rekomandasiyo kandi nkaririmba mu itorero rya ADEPR. Narabohowe rero kugeza ubu naba ngifite inzika zo kuvuga ngo ndaririmbira umuntu indirimbo, kandi jyewe numva ibyo ngibyo agakiza katabyemera byo guhigana cyangwa guhigirana. Uyu muhanzi Theo Bosebabireba ubu akaba abarizwa mu gihugu cy'Ubugande. Uyu muhanzi kandi akaba avuga ko nyuma y'amezi arenga 20 ashyizwe hanze y'itorero rya ADEPR, ubu noneho ngo yaba yarahawe imbabazi, gusa ariko yirinze gutangaza niba yarazihawe nyuma y'uko bari abayobozi bari bamaze kuvaho cyangwa se niba yarazihawe bakiriho. Uyu muhanzi akaba yarashyizwe inyuma y'itorero azira ibyaha binyuranye birimo ubusambanyi, ubusinzi n'ibindi byaha bifatwa nk'umuziro muri iri torero rya ADEPR. Tariki ya 1 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka wa 2019 nibwo umuhanzi Theo Bosebabireba yandikiye ibaruwa ifunguye uwari umuvugizi wa ADEPR wari ushinzwe ubuzima bw'itorero Revera Karangwa John, amutakambira amusaba ko yamukomorera agahabwa imbabazi nyuma y'amakosa menshi yagiye akora agatuma ahagarikwa mu itorero, ndetse anagaragaza ko abandi bamubabariye akaba ari we usigaye kumuha uburenganzira bwo kongera kugaruka mu itorero. Mu ntangiriro za 2018 nibwo uyu muhanzi Theo Bosebabireba yari yahagaritswe mu itorero rya ADEPR ubwo Pastor Rubayiza Calixte wayoboraga icyari umudugudu wa Kicukiro Sheri. Uyu muhanzi yateraniragamo yavugaga ko azongera kuba umukristo wa ADEPR ariko amaze gusaba imbabazi mu ruhame. Tubibutse ko uyu muhanzi inyuma yo kuba asigaye abarizwa mu gihugu cya Uganda, busanzwe iyo ari mu Rwanda abarizwa mu cyahoze ari umudugudu wa Kicukiro Sheri.
ubu akaba ari itorero rya Kicukiro Shere. Nitwa na Cretine Hirushwa, aha ni Kwibendera TV. Ndabashimiye cyane mwari muri kumwe natwe muri iyi nkuru. Ndabibutsa gukora like, subscribe ndetse na comment. Mushobora kubikora hanyuma mukajya mubona inkuru tubategurira tukanazibagezaho mutiriwe mujya gushakisha. Mugira amahoro y'Imana.